Dorcas, kubera ikirana yabasabye umunsi wagege mwawe mwima akabaka channel yanyu. Igihe cyari kibaye kibi. Ariko Dorcas, niki gituma utajya kumurega ngo aguhe channel yawe? Ubwo ngubwo nushaka kuzamuha umunsi wagege. Ntegereje umwanzuro wa nyir'ibihe. Dorcas, niki gituma wumva waha Irene umusi wagege ku buryo utagiye no kumurega mu buyobozi? Erega niwe umfatiye runini. Ariko Dorcas, Irene ko wamwiyamye kujya gukorakora, ubu niwe wamuhamagaye ngo umubuze akakwihorera? Ntiyari kunyihorera nubwo navuze ntongorera. Pfa ngo mwe mwabaye iki ko mbona mufite agahinda? Mana yanjye, ntabwo wigereye mu nzu, ntabwo wabibonye ko twababaye nyine. Bamensiye, mutwihanganire, mutubabarire, ntabwo twari twabimenye. Shabura, ndabyanga. Niko mada, wowe utiriwe uca ku ruhande, abahungu bawe bagukoreye ibiki? Arandongoye, baraniga, ndetse mara umwe isaha nasinziye nahumeka ndetse. Ariko se ubundi abo bahungu bawe bakurongoye, ubundi bagira akazi? Ni ikihe kintu bakora? Ngo icyo bakora ni ukurongora nta. Mama damu, game over. Cyamaye nka data, ubwo se bari kukurongora watabaza kuvuga ngo iki? Navuga nawe ko Mana ni Mana, wambabare, ni Mana. Barangiza bakankubita urushyi. Niko mada, igihe uri gupimisha igitoki ye, komeza utubwire. Ubwo igenda gupimisha igitoki, umugabo baraje abankubise ingume ya muno mu gutwi. Aho ndabyumva, byari byahaye inkoyoyo, abagukubise hasi agukubita imigeri yahe? Abankubise hasi ankubita imigeri yo mu mbavu. Cyamaye nka data, ubwo ntiyagukuyemo umusi wa gege akongera hehe? No mu ntuza hose, ndahaguruka, abantu baradukiza. Ko naherutse uhaguruka ujya kubwira Cayimani, ho byakugendekeye gute? Mpagurutse nje no kubwira Cayimani, ansanga ahangaha, nabwo arankubita. No mukecuru we wari uhari, tubwira ukuntu byamugendekeye. Mari araje aramugarika, arangiza akamukubita imigeri ye muno mu matako. Mukecuru, ko yamukubise umugeri mu musi wa gege ari umugore we, ibyo bintu birababaje. Birababaje, birababaje, nta muntu wo gukubita umugore w'imigeri muno akamukubita n'iyo mu matako, nta muntu. Niko kumenya ko purizi, wowe ugiye kwibomoza baguhangaye? Ngewe rero ayo mbonye yose ndafata, kubera bambwiraga ngo ndi ingagi. Mugani wawe se ko wajya uri ingagikazi, ubu se ko kubona abantu bakubomora uko kuri indaya koko? Nge ndi indaya pe, ndashakisha. Gapfe nawe gahambirwa. Ariko se muko umujene wanjye Dumba Merisi akugezeho n'ijana yariguka ryemera? We haba ijana rirabara kuko ntacyo naranguye. Yesu we, indaya mbaya. Na nyagasani, ubu se nk'umuntu utinyutse kukuvuga kuri mikoro za Radiyo Rwanda wakimuha? Ndakimuha kwa tako. Mama damu, game over. Ariko Jackie, kuva utangiye uburaya bakubomoye inshuro zingahe? Ko ndongorwa buri munsi se, njye hari ubushyuhe mfite? Na nyagasani, noneho ndumiwe, ubu se Dumba Merisi akugezeho nawe wamuha? Aze nawe muhe, aze nawe muhe. Ariko Jackie, sigo batazancukira umwana akagutera inda. Ndi no mu mihango kugira ngo ubyemere. Ese ubundi ko wigize indaya y'igihugu, watweretse umunsi wa gege wawe tukareba ukuntu ungana? Mbereke, mbereke ibiki mwogahamba mwe, mwebwe mwakerekanye se? Niko kumenya ko purizi, mutabeshye, nimwe mwishora mu buraya? Oya, baratubeshyera, bituruka ku bagabo. Aho ndumva ari ibisazi. None se kumenya ko purizi, umugabo agiye kubomora akubwira ngo iki? Aguhitishamo ati araguha menshi akoreraho cyangwa se aguhe makeya. Amaye nka data, kubera iki? Kubera ko uba uzi ko uhagaze, uhitamo ukavuga ati n'ubundi nararangiye, nta kibazo. Ariko se ko numva mwese mwashize, ubwo se yagiye muri icyo gikorwa abenshi bikugendekera gute? Ariko abenshi ari igihe nyine mujya muri icyo gikorwa ugasanga arayambuye, ugasanga nyine mugiye no kuharwanira. Wowe ugerayo mvuga niyo ndaya yindi, niko wandaya wewe, bundi ujya ukoresha agakingirizo? Nta mugore wakanga se waba urwaye ukemera agakingirizo, cyangwa n'ubundi wishyiramo ko n'ubundi ntacyo uri kuramira. Niko kumenya ko purizi, we bivuze ngo waranduye, ubwo se wowe ugiye gutanga umupuri muvugana gute? None se ubwo umuntu yagoreza 50,000, 10,000, ugahitamo iki? Uhitamo 50 nyine ugakoreraho. Niko se wandangamirwa, utiriwe uca ku ruhande, watubwiye imibare y'abantu bakubomoye? Benshi cyane, bari benshi. Gasubiremo ako kantu. Benshi cyane, bari benshi. Birank'urwo rwana ngo ni John Kid ndetse na Wizimeka byakoresheje miliyoni 60 mu ndirimbo imwe gusa. Ariko se wangegera akazi we, umugabo agiye kukubomora ukabyanga, hari icyo byagutwara? Se ko aba yakwishyuye, warwana nawe? Niko kumenya ko purizi, woheruka gusambana ryari? Yewe se, ntabwo mperuka gusambana. Niki gituma utabikora se kandi iyo karitsiye yose ari indaya? Ushaka gukoreraho gahunda byanga. Ariko se nyegera, wowe ushatse umuntu ukubomoza umubwira ngo iki mbere na mbere? Yajya kuba akavuga ati njye sinarira bombo mu ishashi nyine. Yakwemereye ngo ukore n'agakingirizo nk'uko warira bombo itari mu ishashi, umanuka gute? Ugasanga yatatse kibadashi.